Alright, reka nkubwire ko nyuma yuko twari tukubwiye ko tujye kwakira umutumirwa no munsi n'umugabo utangaje cyane. Nawe muri kumwe nago wabutuje, reka mbanze nakire Eco Speed Mr. Ndandambara. Be quiet. Kambanze nguremo kandu kano kandu. Eh, banze banemo kandu. Ako kandu. Ya, ndabumva kabisa. King Elia ni yaira ngo bita yogira ngo abana n'abasaza babaduke. Tureke guza kigoi Afrobeat style. Ndandambara turen Eco Speed. Simba bana hey. Ise kabisa eske boyoki yango toza likolo ibyo abantu iki be ako kanu kafuze iki se n'insuza nyusa kengerya ni ayira ngo bita yogira ngo abana n'abasaza babaduke tureke guza kigoi music afrobeat style kabisa kugoi tu Kigali kabisa naje gushinga ibirindiro muri Kigali nyuma yuko ndababwiye nawe none muri ubwo yihudi ya boronja mbona ngo oya ira ubwo yihudi nagari ngewe nitwa Ndandambara ninge king wa Kigoi style kabisa ninge atumye Kigoi style imenyekana mu gihugu kubera indirimbo y'abantu bose bagatangira kubyitirira n'iki nabonye n'imipira abantu imipira yo yira imipira na kibazo kuko niba indirimbo Ndandambara narayikoze igakora ku mitima y'abanyarwanda buri muntu wese yarafite uburenganzira bwo gukora agapira agapira kandi ko Ndandambara akajya gushigikira umusaza ingofero ariko Ndandambara OG ndi hano Sabimana Leonard uvuka kwa Kizito Dusabimana mwene ruhande ubyarwa na Magisi Ndambuhwe kabisa. Alright, reka twihute cyane tugaruke ku mateka yawe. Wamenyekanye byihuse cyane dore ko usohora indirimbo isa nkaho ishimangira ibigwi bya His Excellence Paul Kagame. Ahangaha niho abantu batangiye kubona koko ku muziki wawe ufite ingufu. Reka dutangire noneho uze kutugereza aho ngaho kuri Ndandambara nyine. Nta ntambara ntera ubwoba indirimbo yaje no gusohoka mu gihe cyo kwiyamamaza nyine Excellence ariwe ugezweho kwiyamamaza icyo gihe. Reka dutangire umuziki wawe tangere ryari mu kiye gihe nyine uwe mwaka ndetse byagenze gute none kugira ngo nirandirimbo none witwigira murakoze cyane ubundi bisanzwe naririmbaga mu rusengero kuva muri 1999 narimbaga mu rusengero bita kuri Goshen indirimbo mu rusengero nyobora korali y'abantu bakuze nge nkiri umwana sana ya noneho ngenda sorry 1999 kwanza nabana kwanza yakore yabana bo mu rusengero mvamo ndazamuka njya mu yabakuru ndayobora mva muri Goshen Holy Church njya muri Nazare none njya kuririmba muri worship team yari igizwe n'abantu barenze 70 b'urubyiruko kabisa uko nakundaga indirimbo zo kuramya Imana no guhimbaza Imana nyobora present worship mu rusengero bisanzwe nyuma yaho ngo urwo rusengero nagiyemo noneho bwitwaga Nazarene Bridge Church abantu benshi bazi ko ariho naririmbaga kuko n'urwo rusengero nagiye ntera intambwe nangira kujya nsohoka igihugu nkajya hanze ahantu hambere nagiye ni muri Kenya ariko byo ni Imana yari yabivuze Imana yabivuze ahantu hambere nasengeraga yuko nzatangira kujya numva mu Rwanda nkajya hanze ngiye kubona sorti ya mbere njya muri Kenya tuwavuye bavuga yuko tuzanzajya kurimba muri Amerika byo birafiringa sinzi ibibazo byabaye byarafiringze ariko igikorwa yabaye conference ya Nazare ku rwego rw'isi byabereye New York sinagiyeyo ariko ibyo ni Imana yari yabivuze afite ngewe natangiye mu rusengero mu rusengero birakomeza 2012 kabisa nangira gukora umuziki bisanzwe nangira guhangana mu muziki wa Rwavu aho babara abanzi bitwa ba Young Grace abanzi ko bitwaga ba Kalidia abanzi bitwaga ba DSM abanzi bitwa bari benshi cyane hari bo nange nkora nakoze umuziki aho ngaho bo sina ntibya ntibyamira kumenyekana vuba narimbaga indirimbo zanjye ariko nungu indirimbo nasohoye mwicyo gihe nabuno ntago wazimbaza ntanubwo buzima ewa ntanubwo nzibuka kabisa ariko araka gospel kamwe kari kuri YouTube kitwa ndashima Imana ko nasohoye nkiri mu rusengero dabura kuri Nazare ewa niko kagihari ariko izindi zo ntago afi natangiye mu rusengero ndagenda nzamuka bigeze 2017 niho nakoze indirimbo Ndandambara yamaje His Excellence ndavuga ati nangereka kigikire His Excellence Perezida wa Repubulika Paul Kagame kugira ngo yongere atuyobore kuko twarabyifuzaga icyo gihe murabyibuka twifuzaga ko abanyarwanda twese twifuzaga yuko yakongera akatuyobora mfata inspiration navanye mu rusengero ndi kuko twarimbaga dute batera mu mashyi yarinze Daniel mvanaho ijambo Daniel shyiraho His Excellence Paul Kagame njya muri studio
ndayirecordinga mu majwi kuko nari nanditse ku rupapuro n'ibitero byose ndagenda ndayirecordinga mu majwi indirimbo irasohoka njya kuririmba hitwa Mudende aho president yari yaje rubavuku yamamaza kubw'amahirwe kubera imana nyina ari ibintu imana yamvuze ari imintu imana iba yaravuze ku muntu kwa ubundi muri bibiliya haranditse ngo Ezekieli 4:15 ngo ngende umuhanzi ariko nubaha bibiliya kuko ndanasenga ngende nasenga muri bibiliya haranditse ngo muri Ezekieli 4:15 aravuga ngo nuko arababyira ati dore ngukuyeho amabyi gabandu bagusize kabisa said serious muri bibiliya ubisome muri Ezekieli 4:15 ngukuyeho amabyi gabandu bagusize kuvuga ngo umuntu ashobora kuba yarabaye mu bintu byinshi cyane gasuzuguro n'ibiki byose ariko igihe cyawe kikagera Imana ikagukura ikagukuraho bya bintu byose by'agasuzuguro ikakuzamura so naho ngaho namenyekaniye none ndavuga ati aha ngaha ni ngewe n'indirimbo ndandambara iyi ndirimbo ndandambara ni ngewe n'umuziki wa mu Rwanda ari nayo mpamvu navuye mu ntara bati ngomba gutura sasa muri capitale y'u Rwanda muri Kigali uhita wiyita n'izina da ya mita mvana ho train ikuko icyo gihe nitwaga train eco speed gari ya moshi y'umuvuduko mita nitwa ndandambara eco speed niko nayise nitwa nayise mvana ho train mita nshiraho ndandambara ko iyo ndirimbo yanzamuye nese nyita izina n'abantu benshi najye njya mu muhanda ko bate ndandambara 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 riba izina kabisa aha nyuma yuko uririmbye ino ndirimbo hari byinshi byagiye bivugwa ko wabarabonye ibiceri byinshi bihagije bya bindi bijyanye nyine no kwiyamamaza kwa excellency nibindi byinshi cyane hari na iwe atari we wayiye mbere ko yibwe ibintu nk'ibyo ibyo bintu nabivuga hiki ibyo bintu ukuntu bimeze ukuntu ibyo bintu bimeze njyewe icyo nababwira abanyarwanda nuko ndandambara wakoze record y'indirimbo ndandambara ndere ubwo bamaje His Excellency Paul Kagame ndi hano kuri BTN TV kabisa live uwundi muntu uzaza utari ngiyewe uwo muntu azabonana azabonana nanjye ngiyewe azabonana nanjye ku giti cyanjye ufite copyright fite copyright muri RDB kuva muri 2017 umuyobozi wa RDB ari kunkurikira hariya kabisa uburyo navaga rubavu buri gihe kuva 2017 navaga rubavuga nkaza Kigali ndi gushaka icyangwa cyari ndirimo ndandambara kuko najyaga kubona nkabona ku YouTube nkabona abantu batangiye gukora ama interview n'importe comment aho atababire batangiye gukora indirimbo atari byabo indirimbo si yabo indirimbo ndayirecordinze bagakora no bagakora interview bagata bayihuza no nahahandi indirimbo yamenyekanye mu Dende none bagata bakubitamo audio ya ryajwi ryanjye bakayinkrina muri interview zabo nibwo nahagurutse nandikira umwanditsi mukuru iki gihugu cy'u Rwanda iki gihugu cy'u Rwanda nta muntu upfa kurengana gutyo ntabwo wapfa kurengana ufite ukuri nibishoboka icyo nakoze nahise nandikira umwanditsi mukuru mwereka impapuro zo kwa producer ko aho nari codingiye iryo jwi mwereka iretre yuko mu producer yishyuwe mwereka ko ngaragaza ko ari nijwi ryanjye ari no tu video nayo narafashe muri studio birahari kwanza iretre ya producer biba bihagije ndavuga ati none nsaba umuyobozi n'abati nifuza yuko nahabwa icyangombwa cy'indirimbo ndandambara ndere ubwoba kugira ngo mbashe no kuzakora n'ibindi banga kubw'amahirwe baranyumva iyi leta y'u Rwanda nababyiye ngo ni leta ngewe nizera bitewe n'ibyo ibyo bankoreye nge nakina nashinja leta y'u Rwanda kabisa nakina nayishinja baramfashije cyangwa ndakibona cyandandambara ndagifite uyu munsi ni twandandambara ariko kugira nacyo nkibone nabizi byo ya my friend kabisa nabizi byo kabisa umve ko nabonye cyangwa 2019 kuva 2017 ndi kwiruka imyaka 2000 umva 2017 no ku ishuri urumva nahise mbura na diplome icyo giye ko numva na ma Jesus Excellency ndi gukorera ndi cha gukora exeta nizi hano igoma ku baturanye bacu muri Kongo kubera stress ari bicya bati ndirimbo yanjye nkajya mva igisenye nkajya Kigali kugira ngo nshake icyangwa cyera ndi ewani mbura na diplome yanjye kubera ma stress diplome ndayibura ariko na icyangwa ndagifite kabisa ngo ntegereje kugira ngo mbone ubundi bushobozi none nsubire ku ishuri ariko ndashimira leta y'u Rwanda kabisa ndashimira umuyobozi wa RDB abakozi bose twahuye muri RDB batwaganiriye ndabashimira dokima zanjye bakiri kabisa ndabashimira ibintu bivugwa ko ari agaceri wariyemo uri kugahunga ko gaceri wariyemo ibiceri naye amafaranga menshi kabisa njyewe narayariye wenda nago navuga ngo amafaranga menshi nago navuga umubare mumbabarire gusa kuva aho ndirimbi yitwa Mudende aho His Excellency yaje ndandambara nta handi hantu yigeze ajya
ari nabyo bintu byagiye bimbabaza rimwe na rimwe ku bantu bashinzwe gukoresha ibihangano muri campaign cyangwa se abantu bagiye atandukanye mu rukwa bya leta narimbya mudende bwa mbere His Excellency Saraza yishimira indirimbo abaturage mwarabibonye kuri social media ariko ikintu cyambabaje nuko ahandi hano His Excellency yajyaga nago bekarekareka ntago nigeze njyayo kuri guperforming ahubwo nabonaga abahanzi bajya ku stage hariya bagaperform indirimbo yanjye yajyamo ba masamba hariya ba kitoko hariya ba Bruce Melody ba Safi Madibari bose bakajya ku stage bagaperforming rwose abaturage urumva bari kuno bakomeye ngo eh wayandirimo boni ya Sergeant Robert wayandirimo boni ya masamba ni yanduze ibyo bindu ngabibonera he umva mbere ko sose ndangize gato ibyo bindi ngewe aho muze yajyaga hose nabaga ndi kuri televiziyo mu rugo meze gutya ko indirimbo ndandamara ndagira cura ngo hano cyangwa urumva urumva bana ewa najya kureba umva indirimbo iracuranzwe ewa nabaturage tindandama aho nose aho nose aho nose none ikintu cyaje kumbabaza bien none ndanarira noneho Uzi kuri televiziyo amarira akagwa nguruhinje. Ukaba ubayongira ubu. Urumva mana? Ikintu cyambabaje none birenze. None kunsinzi ya muzehe. Atsinda amatora. Urumva muzehe turamwamamaje. His Excellency twari tuyishaka pe. Atuyobora tena. Indirimbo ndandamura ikoze umuti. Mu gihugu cyose irakoreshejwe. None kunsinzi nta nsinzi nagiye. Kuririmba hehe rusororo ntago nigeze njye ahubwo ahantu nagiye naho nagiye ahantu bita kuri stade amahoro ari kurahira niho nagiye ako ngira muri stade nari nakererewe ntago nigeze mperforminga kuri stade amahoro nageze kuri stade amahoro nakererewe ariko song yacuranzwe yaririmbwe n'abandi cyangwa bayikubisemo playback ariko ntago nari impari kabisa none wariko amahirwe nagize nahawe badge nahawe badge ya inauguration presidential numva nagiye kurimba kan Kigali ahantu habereye ibirori by'abayobozi by'abakuru b'igihugu niho hantu naririmbiye niho hantu numva ko naririmbiye ariko none naho hari akandi kabazo naravuze nge ndagonjaga inga yipfushije niko navuze ndagonjaga inga yipfishije ndagonjaga inga yipfu nge ndavuga ibintu nge ntago njya mishimire nago uca ku rugo nagiye kurimba hariya kan Kigali kan Kigali na performance none performance zafashwe hari performance zanje zafatiye hariya ntazo nigeze mbona ku mbuga nk'uya nyambaga nabonye performance iyo aririmbye umwungeri nabonye performance iyo aririmbye akabando nabonye performance ya Kitoko nabonye performance ya The Ben nabonye performance y'abanze bose bari hariya performance yanjye ndandambara ya mudende ntayo nabanje kuri stage naririmbye inshuro 9 iryo joro arindi indirimbo imwe nari mfite ndandambara yonyine ka Kigali mu muhango umbetse yari swale yes voila nuko nari mfite indirimbo 8 ndabyibuka na performance indirimbo 8 hari abanyamakuru bose bigihugu cyose bari hariye kabisa plaisir ngabo muzoge yari kamera yari umufotografe ari amafoto nafashwe menshi atigeze ashyira hanze plaisir kubera iki utashize amafoto yanjye hanze abanyamakuru bo kuri Kigali Today kuki mutashize video zanjye hanze performance zanjye zirahari ziri hehe za kan Kigali performance zanjye za mudende ndi kurimba abantu mwabonye mudende kuno ari huzuye performance za hari ahantu ziri my friend uyu bro reka mwereke amasaha bari kwirukana ariko icyo ni ikibazo koko ugomba no kumenya impamvu ibyo bintu bitajya hanze ku ma social medias cya YouTube cyo tuzi ngo ndandambara performance ahantu hari nabantu kandi show yose ni full ariko wowe ntabwo ubibonamo icyo ni ikibazo ndetse n'abanyarwanda muri rusange bagomba kwibaza reka twihute cyane brother nabonye yambaye agapfukamunwa akariho ndandambara COVID-19 wenda kerekane yari neza tube twakareba ndandambara COVID-19 ngira ngo ni gutya ndandambara COVID-19 yes akagahoma munwa cyase sorry nagapfukamunwa nagapfukamunwa ndabizi neza ko agapfukamunwa
ni gashatse kuvuga iki ah iyi ndandambara ko covid 19 iyi ni ndirimbo nanone kabisa ya ni song ni song nakoze kuri coronavirus ejo bundi ubwo nahamagawe n'ubuyobozi bukuru bwa Minisante nshimira na nyakubahwa Dr. Ngamije n'ubuyobozi bundi bwa Minisante bwamamagaye kugira ngo dukore ariko nari namanje ndaburu na marabaza zanze ngo nyine ngo se mwari kubw'amahirwe nabati kubw'amahirwe y'Imana y'amahirwe y'Imana ngiye ngendana kuva kera ndi mu rusengero my friend ngiye kumva numva telefone ye irasoye ibyo birazwi ni ibintu byabaye nabo ndi kubeshya kuri wani abanyarwanda bari bari kubyumva ngiye kumva numva telefone yanjye irasoni ya mana yanjye tsenga yo mwijuru ndandambara gose byo byaba byiza dukoze irandirimbo ndandambara kuko kino kindu cya corona ewa ningi ndambara tu twakora indirimbo ndandambara tugira ngo tutange ubutumwa bwo kugira ngo abanyarwanda bakomeze bubahirize gahunda ya leta n'amabwiriza duhabwa na Minisante yo kugira ngo tuzabashe gutsinda iyi covid 19 iyi corona narabyumvishe rwose ndemera bakora buri kimwe cyose mbamvana rubavu baza kumfata ngenda indirimbo atunganyije kwa Bobo Pro iri no kuri YouTube ndandambara covid 19 ewa ne indirimbo video za iduwa nkaryariza video ewa ne nibyo bintu cyakana no kwisabira noneho kugira ndebe ko nakora video undi Kigali rwose nta muntu uzavuga ngo yarambuze ndi Kigali ahantu hari byo barafunze ndahari bambabarire rwose ndi no gusaba imbabazi kabisa ndi no gusaba ubufasha rwose nyakubahwa Dr. Ngamije umuyobozi wa Minisante n'ubuyobozi bwose bwa Minisante na leta y'igihugu rwose leta y'u Rwanda ndasaba irandirimbo ya ndandambara covid ikorerwa amashusho kugira hano Kigali kugira ngo none dutange n'ubwo butumwa bunyuri no kuri televiziyo kuko indirimbo iri gutambuka kuri radio irakoreshwa ari amajwi gusa ariko ndi gusaba bambabarire pe dukore iriya video bambabare bamfashe nkuko twafashanyije nkabemerera nkaza nkakora indirimbo igasohoka audio igutanga ubutumwa ku maradio ndifuza yuko mwamfasha rwose tugakora video ya ndirimbo corona igatanga na message kuri televiziyo kugira ngo abanyarwanda bakomeze tujuru birinde iki cyorezo kandi ndizera ko nibinashoboka ko isohoka izatanga ubutumwa kurusha kabisa ni ikintu cyiza cyane cyakubiye ni ikintu cyiza kuba umuntu yari yakora indirimbo ihereza ubutumwa abanyarwanda muri bino bihe bidukeneye bitoroshye aha nibyo kwishimira rero ko ndandambara iko speed arimo rigahunda yo kurwanya nawe covid 19 cyase coronavirus angaha dore ko ari umugabo ukomoka ari rubavari kakaba ari umwe mu bantu nyine bafite n'igihangano cyakunzwe cyane ariko Minisante ko audio wayikoze bavuye bicerina Minisante kandi vugire ku gicere giye kugaragara bise ya na ukundaga amafaranga wa amafaranga agishe Yesu bo wenda kuri icyo kintu narababye ngo leta y'u Rwanda cyangwa se nubundi kuko urumva indirimbo nangiye gukora yari yo kunganira leta kugira ngo dukomeze dushire mu bikorwa bya bindi dusabwa kabisa leta y'u Rwanda nababyeyi Minisante nabo uri hariya numubyeyi umubyeyi kandi aziko nanye mba nkeneye ako kantu nyine ako gafaranga sindavuga umubare ariko kabisa nkimara kuri codinga kwa Bobo Pro vraiment studio zarishyuwe neza ewa nanye ngenda mu rugo ewani ngora stock y'ibiryo abana banjye nago babuze ibiryo mfite abana ngiye mfite abana babiri mfite abana babiri n'umugore umwe se cyaba babiri mbo mfite ya umugore abagore babiri cyangwa umwe mfite n'umugore umwe mfite abana babiri ku mugore umwe Imana ishimwe ariko entre parenthese mumbabarire nge ndi proud ko mfite abana iyi famille nabyaye ku mugore siko bimeze ndi proud bien kunda bapite wenda nabafasha n'umudamu ndamufasha sibyo agiye no kubyara umwana wa gatatu ejo ndi mukwa turi mukwa kangahe turi mukwa gatandatu azabyara mukwa munani umwana wa gatatu nge ndi proud man ariko ndi gusaba Imana none nge mvuga ngo mfite umugore fresh sibyo iyo umuntu atari yasezerana buriya nta mugore aba afite tu oya njyewe ni ukuvuga ngo iyo ni ya entre parenthese tube tuyiparitse aho ngaho ibindi tuzabisubiraho kuri ndandambara cyane tuvuga n'ubwo iminota iri kugenda ariko hari uri umwe mu bahanzi bajya
bavugwa ko amazina bita indirimbo bagoranye hari izindi ndirimbo wasohoye cyangwa se wakoze nyuma ya Dandambara hari indirimbo bira amazina yazo kuko njewe nago kwihuta cyane hari indirimbo yitwa Gurimugwe hari indirimbo yitwa Ububuno hari n'indirimbo izasohoka izasohoka intago yasohoka ububuno ni abantu bapi bagerageje kudutaho cyane ariko kubera ijambo ububuno bagize ngo ni gahunda ariko bumva indirimbo harimo message yumvikana ariko ari indi nono igiye gusohoka yitwa gusuragura gusuragura aha reka twihuta ukoresha izimbuga nkoranyambaga reka twihuta ukoresha izimbuga nkoranyambaga YouTube ushaka indirimbo zawe twasukura YouTube wandika Dandambara Eco Speed Instagram wakandika Dandambara Eco Speed kuri Twitter wakandika Dandambara Eco Speed no kuri Facebook wakandika Dandambara Eco Speed hose witumbona kabisa gira ikintu wisabira abanyarwanda muri rusange twihuta cyane abanyarwanda kabisa icyo nabasaba nuko banshigikira bakashikira ibihangano bya Dandambara Dandambara ni umuhanzi ushaka kumenyekanisha ururimi rwa hariya hirya mu Rubavu kugira ngo rugere no mu Rwanda hose ari nawo mpamvu naje gutura hano muri Kigali kugira ngo mpangane na Afrobeat hano muri Kigali hano mu Rwanda so gahunda rero ni ugushinga ibirindiro hano muri Kigali ndabonjaga inga aga yipfishije cyangwa ngo nzabe ibya mirenge aga natunguwe no kumva munyifurize intebe mu mutima gwanje bizahora bindoneka Dandambara yandera ubwoba iyo gutsinda coronavirusi iyo arinze u Rwanda rwacu izaturinda Dandambara yandera ubwo ho Dandambara coronavirusi yageze mu Rwanda tugume mu ngo nguko byose tubisabwa ngo ndakabuza tuzayirandura ho ndakurahiye yuko twayitsinda abanyarwanda dufite indumbero iyo kurinda no kurinda abandi tugabanye ingendo zose zitari ngombwa bizadufasha guhashika icyorezo coronavirus yabaye salute thank you so much my brother turi kumwe ubutaha indirimbo cyasha cyase ya covid ni soka ndizera koze ya covid yarasohotse audio a video yarasohotse audio iri gukinwa ku maradio ya audio ndazi neza ko minisante izabikora kandi ndabizeye cyane ko bazabikora mu cyane turi kumwe ku munsi wenda uzatuzanira iyo video reka nshimire abantu mwese mwari mudukurikiye kuri BTM TV kiganiro cya The Break turi kumwe na Dandambara Eco Speed umwe mu bagabo baririmbye nyine ndetse kuva 2017 tumuzi cyari gihe cyiza cyo kuganira nawe reka mwibutse Jacobin Blaise ndetse na DJ Colombe Trésor Blaise ça.